Impamvu umuntu akeneye kuba umunyamuryango w'itorero ni uko tubona yuko itorero ni umubiri wa Kristo ugizwe n'ingingo nyinshi, kandi buri muntu wese uri muri uwo mukuru umubiri wa Kristo, ijambo ry'Imana rivuga ko ari urugingo rw'uwo mubiri. Nkuko rero ingingo zigirirana umumaro mu busanzwe, ni nako abizera bagirirana umumaro mu itorero. Ntago rero umuntu umwe wizera yihagije, kuko nta muntu ushobora kugira impano zose za Mwuka Wera. Akeneye rero abandi bafite impano zitandukanye kugira ngo babashe kumufasha gukura no kurushaho kubaho ubuzima n'ubundi ijambo ry'Imana rihamagarira abizeye. Rero umuntu akeneye kuba umunyamuryango w'itorero kugira ngo abashe kugirira umumaro abandi bera, arizo ngingo za Kristo, nawe abashe kugirirwa umumaro n'abo asanze mu itorero abandi bera bizera bagenzi be.